Kwa gatanu ukwesi kwa 10 itariki 6/2/2023. Uyu ni umunsi 279 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uyu ni umunsi wa gatatu w'iminsi 40 mu rugendo rwacu rwo kwiyiriza no gusenga. Hasigaye iminsi 34 ngo turusoze. Isezerano ry'umunsi. Nzakugirira neza cyane. Nura mukuhindu imifatire n'imyitwarire yawe. Amen. Igitabo cya kabiri cy'ingoma ibice 7 ku murongo wa 14. Maze abantu banje bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga. Bagashaka umaso hanje bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi. Nanjye nzumva ni mwijuru mbabarira igicumuro cyabo mbakiriza igihugu. Amen. Hari ikintu Imana yasezeranye. Yaravuze ngo nzabakiriza igihugu kandi nzababarira igicumu. Ariko ibi bizabanzirizwa niki? No guca bugufi, gusenga, gushaka umaso w'iteka, guhindukira munakareka ingeso zembi. Ibindi Imana izabikora nayo iri mu ijuru. Nawe hari ibyo Imana igusezeranyije kuzagukorera. Ariko iragusaba kandi gato gusa ngo hindura imyifatire n'imyitwarire yawe. Nayo igiye gukingura ijuru. Mana ndagushima ko ibyo wavuze ubisohoze. Ugiye gukingura ijuru mwene data akinjira mu masezerano wamugeneye. Muhimbaraga zo kwifata no kwitwara neza. Muhimbaraga zo guhindura imyifatire n'imyitwarire. Muhimbaraga zo kugera aho wamuteguriye. Ndagushima Yesu kubikoze mu izina ryawe. Amen.